Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Imana mu bumana bwayo ikoze ibitangaza, iratwibutsa, irabyongeye, yongeye kukugira neza, nanjye ingiriye neza, tubyutse turi amahoro. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Tunejejwe n'Imana mu mitima, izinzira ijoro rikazingura amanywa. Uko byari bimeze siko bukeye bimeze. Imana iturikije igitangaza, irakwibutsa, irabyongeye. Kubigukandagije muri uyu munsi ni ikimenyetso cy'ibyiza. Imana ntihabwe icyubahiro. Muri uyu munsi rero, ni ukuri nyemerera mwene data, muri iki gitondo cyane bature uhereza Imana icyubahiro. Birashoboka wowe uri mu mahanga kuri bwakirira ijambo, ari nimugoroba, ari ku manywa se, ntibyakubuza guhereza Imana icyubahiro aho uri hose, isaha uriho yose, kuko turi mu bihe byiza byo gusenga. Dukomeje kuba mu bihe byiza byo gusenga, twibuka yuko Imana yo ariyo yonyine idahinduka ku ndahiro yayo, Imana yonyine. Kubwo rero kwirahira ku buzima bwawe, kubw'icyo yavuze ku buzima bwawe, kubw'ibyo yasohoje wowe wabonye Imana isohoza amasezerano, Imana ishimwe mwene data. Iki gitondo duhereje Imana icyubahiro, kandi aho muherereye hose ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibarebe neza, Imana ibishimire, Imana ibahe umugisha. Nimwuzure amashimwe mu izina rya Yesu Kristo, nimubone Imana mu izina rya Yesu Kristo. Mwese abo tubana mu mwanya wa nibature, mbaturiyeho umugisha, mbaturiyeho imbaraga z'Imana zidasanzwe, mbaturiyeho gukomera muri iyi nzira y'agakiza. Nabonye iyi nzira ari nziza, yewe nabonye Imana yidutabariramo, yewe nabonye Imana ikurikirana indahiro yayo, nabonye idahinduka ku ijambo ryayo. Yewe nyemerera urusheho gukunda Imana muri aka kamwanya. Shima Imana mwene data, muri iki gitondo cya kare hereza Imana icyubahiro. Muri iki gitondo cya kare ibuka gusenga, gira ibihe byiza byo gusenga uzindutse. Imana ishimwe cyane. Nakubwiraga ngo reka dushime Imana, kandi nanagusuhuza ngusabira umugisha w'Imana. Imana iguhe umugisha. Iki cyumweru rero turi gusoza, twaganiriye ku ijambo ry'Imana rigira riti Imana ntihinduka ku ndahiro yayo. Ni ukuri Imana ntihinduka ku ndahiro yayo. N'abana b'abantu bajya badahinduka, barahari rwose. Ntabwo abantu bose ari abapagani, ntabwo abantu bose ari ababeshyi. Yego uzahura n'abariganya, uzahura n'abakubeshya, bakurahirira muhagararanye bakaba babivuyemo, bivuga ngo babivugisha ururimi rwabo ariko mu mitima nta birimo. Abo ngabo uzahura nabo ni indyarya, umva ni incakura. Baza imbere yawe bambaye uruhu rw'intama ariko imbere ari ibirura. Abo rero bazakurahira indahiro zihita zihinduka ahubwo umuvumo, ariko Imana ntihinduka ku ndahiro yarahiye, ntihinduka ku ndahiro yayo. Ndabikwijeje mwene data, ndabikwijeje naho ugeragezwa n'amasezerano, ndabikwijeje naho ubona Imana itabisohoza, ariko Imana ntihinduka ku ndahiro yayo. Ni ukuri ndi umugabo wo kubihamya. Biratinda yego ariko bigasohora. Ni ukuri biratinda rwose, sinakubwira ngo bihutiraho. Iby'Imana ntabwo bijya bihutiraho. Imana irareka ukabanza ugatuza, Imana irareka ikabanza ikagushyira ku munzani, Imana irareka ikabanza ikareba kwihangana kwawe. Ariko icyo Imana yavuganye nawe, icyo Imana yavuganye nawe, Imana ntihinduka ku ndahiro yayo. Imana ishimwe. Nakubwira ngo icyo Imana yavuganye nawe mwene data, kirindire, kizasohora. Ntabwo kizasohorera ku bana bawe, kizasohorera kuri wowe. Uzabibonesha amaso yawe, ubone kugira neza kw'Imana. Izakoresha ingabo nto n'inini, izakoresha imbaraga zayo z'umurengera, ariko igutarure, ariko igutabare, ariko ikurengere, ariko igusayure. Imana izakoresha imbaraga zayo. Ntabwo nzi uko ibigenza, kuko Imana ikora mu bumana bwayo, ikora mu buryo ihishwe, mu bwisho bwayo harimo imbaraga zihambaye. Ntabwo nzi uko izabigenza. Wa mukobwa we, wa musore we, nuhumure. Imana ntabwo ihinduka ku ndahiro yayo. Mama, ntabwo Imana ihinduka ku ndahiro yayo. Ntabwo ari wowe izigirizaho nkana. Wa mugabo we, ntacyo upfa n'Imana. Ntabwo izakwigirizaho nkana ngo iguteze iyi si, iguteze abantu. Nubwo ubona bikakaye, nubwo ubona bishinyitse, ariko ndaguhamiriza yuko Imana idahinduka ku ndahiro yayo. Upfa kuba warumvishije ijambo ngo nzakugirira neza, upfa kuba wiribitseho ngo nzagutabara, upfa kuba wibitseho ngo nzakugirira neza, upfa kuba warabyakiriye bikakubera igitsikamiramutima mu mutima wawe, ukaba ubigendana, bikagutera gukora ibyo gukiranuka no kurushaho gushaka Imana. Ye, Imana izakugirira neza, Imana izagutabara yewe. Ariko Imana igirira neza abayishakana umwete bose ngo ibagirire neza. Ntabwo nzi ukuntu ushaka Imana, ntabwo nzi ukuntu uhagaze muri iyi minsi. Ikigukwiriye ni ukureka ibyaha, ikigukwiriye ni ukuva mu byaha, ikigukwiriye ni ukugirira neza bene so, ikigukwiriye ni ukugira neza, kuko twasanze Rahabu yaratabawe n'imirimo myiza yo guhisha abatasi. Rero ikigukwiriye ni ukugira neza. Twasanze Dorukasi, Tabita yaratabawe no kugirira neza abakene, akajya abadodera amakanzu. Icyo kintu gituma azurwa. Ikigukwiriye ni ukugira neza, ikigukwiriye ni ukugira imirimo myiza Imana ikwibukiraho, ndetse n'abantu bakwibukiraho. Ikigukwiriye ni ukugira neza. Imana ishimwe cyane. Aka kamwanya nakubwiraga ngo Imana ntihinduka ku ndahiro yayo, ntabwo yahinduka yewe, ntabwo yaguhemukira, ntabwo yakuretse, ariko nta nubwo yakwibagiwe. Oya, Imana iracyakuzirikana, Imana irabizi. Niyo mpamvu ubona urindiwe mu buntu bw'Imana, urindiwe mu bwihisho bw'Imana. Abantu babona ugenda nkabo, ariko Imana ifite icyo yakuvuzeho. Umunsi umwe, umunsi umwe, umunsi umwe, umunsi umwe uzacya byahindutse, umunsi umwe buzira bihinduke mu izina rya Yesu Kristo. Icyo usabwa ni ukwizera Imana, icyo usabwa ni ukuva mu byaha, icyo usabwa ni uguhinduka umwana w'Imana, icyo usabwa ni uguhinduka umukristo nyamukristo, icyo usabwa ni ukureka ibyaha, icyo usabwa ni ukuvuga Imana neza, icyo usabwa ni ugusenga, ugasenga, ugasenga, ukongera ugasenga. Imana ishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana, dusome igitabo cya Salomo umuhanga umubwiriza. Reka dusome umubwiriza, ni ibice 8, turasoma umurongo wa 2 n'uwa 3. Handitse ngo nkugiriye inama ukomeze itegeko ry'umwami kubw'indahiro warahiye Imana yawe. Imana ishimwe. Umubwiriza arakugira inama ngo nkugiriye inama, mbese nkugiriye inama nanjye, nkugiriye inama muri aya masengesho, nkugiriye inama muri iki gitondo, nkugiriye inama mwene data, ukomeze isezerano, ukomeze itegeko ry'umwami kubw'indahiro warahiye Imana yawe. Hari indahiro warahiye, warahiye ngo uyu munsi mbaye umukristo, uyu munsi ndetse ibyaha, uyu munsi ndahindutse, ariko wararangije wisanga ahubwo warongeye urabikora urusha bwa mbere utararahira Imana. Rero ijambo muri iki gitondo rikugiriye inama ko wongera ugakomeza indahiro warahiriye Imana. Hari uburyo ki wa munsi ugikizwa, ntukibagirwe umunsi wakizwaga, ntukibagirwe umunezero wagize, ntukibagirwe umucyo waviriye ubugingo bwawe. Rero Salomo avuganye nawe ngo nkugiriye inama, nkugiriye inama nanjye muri iki gitondo, nkugiriye inama mu bihe byiza byo gusenga, nkugiriye inama turi kumwe aka kamwanya, nkugiriye inama wakomeza itegeko ry'umwami, wakomeza amategeko y'Imana, wakomeza gukora ibyo gukiranuka, wakomeza gushaka Imana, wakomeza kugira ibihe byiza byo gusenga, wakomeza kubana n'abakristo, wakomeza kwifuza gukiranuka umunsi ku munsi, wakomeza kwifuza kugendana n'Imana yawe wicishije bugufi. Nkugiriye inama kandi wakomeza rwose iryo tegeko kubw'indahiro warahiye Imana. Imana ishimwe. Komeza itegeko ry'umwami, itegeko ry'umwami, amategeko 10 y'Imana, nuba ariyo akugenga, naba ariyo akuyobora, nakubera umucyo mu buzima bwawe, nakubera umucyo mu rugendo rwawe. Nkugiriye inama wakomeza itegeko ry'umwami kubw'indahiro warahiye Imana yawe. Ntukagire ubwira bwo gusezera. Ni kuri gatatu. Ntukagire ubwira bwo gusezera, ntugashishikarire ikibi, ntukagire ubwira bwo gusezera. Abantu benshi barabirambika bakavuga ngo igihe maze mu gakiza ntacyo nabonye, igihe maze mu gakiza nta kintu Imana yankoreye. Ntukagire ubwira bwo gusezera. Ese urasezera Imana ngo ujye he? Urasezera Imana ngo ujye Gehinomu? Uri gusezera Imana ngo abadayimoni bakwatake? Uri gusezera Imana ngo abadayimoni bakwinjire? Bo barakwinjirana ubwira bwinshi n'imbaraga nyinshi, barakwinjira bagukoreshe ibyo kukurimbura. Ntukagire ubwira bwo gusezera, ntukagire ubwira bwo gusezera, ndabikubwiye. Ntukagire ubwira bwo kuva mu by'Imana, ntukagire ubwira bwo gusezera, ntugashishikarire ikibi. Imana idusange, kuko umwami akora icyo ashatse cyose. Imana itugire neza. Ntukagire ubwira bwo gusezera, kandi ntugashishikarire ikibi, kuko Imana ikora icyo ishatse cyose. Ntukagire ubwira bwo gusezera. Ijambo rero rirakubwiye ngo nkugiriye inama, wakomeza itegeko ry'umwami kubw'indahiro warahiye wa munsi wakizwaga, kubw'indahiro warahiriye Imana. Imana ikugirire neza. Mbifurije kuzagira wikendi nziza. Abazagira ubukwe mbifurije ubukwe bwiza, mbifurije urugendo rwiza bazagira isafari. Kandi namwe mwagize ibyago, umwami Imana bomore igikomere cyo mu mutima, imbaraga z'Imana zibagwireho. Abatashye nabo baruhukire mu gituza cya Aburahamu. Ni ukuri muri iyi si ni imvange, ibintu byose bibaho, Imana ikabyemera, kuko dusanze Imana ikora icyo ishatse mu gihe cyayo, ikora ibyo ishatse, ikora ibyo ishatse, ikora icyo ishatse cyose. Imana ibahe umugisha. Shalom, shalom.